Senhor, now, this is the first step. Yes, tap, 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 and see, set, beat, tap, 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 so nkuko yabisobanuye ni show ari gutegura ni show ye ariko tuzamufashamo ntabwo ari twebwe gusa tuzaba turimo azaba arimo ababyinnyi bagiye batandukanye azaba arimo abazaba ari gukora imbyino zitandukanye nkuko twabivuze kuyireba no izaba saa mbiri n'igice z'ijoro wishyuye kugira ngo uyirebe uzaba wabanje kwishyura amafaranga 300,000 by'amanyarwanda bitatu gusa pe nyuma tuzabo abantu bose bazabishyuye tuzabohereza link mbere y'isaha hanyuma baze ya kubikurikirana fresh ba Morex Media tubahaye ikaze abameze neza Imana ishimwe kandi abatameze neza Imana iborohereze uyu munsi twagire amahirwe yo gusura itsinda ry'urubyiruko rikora ibintu turi buze kumenya mu kanya ariko mbere ya byose reka tubahe ikaze kugira ngo abakozi ba Morex Media babamenye n'ubwa mbere duhuye namwe ni kaze kuri Morex Media. Murakoze. Mwatangira mutwibwira kugira ngo tumenye muri bande mukora iki mwahuye gute reka duhere hano. Amazina yanjye ni Mwiza rwa Genie Alban Lutz. Aba ndi umubyinnyi. What's your name? My name is Vivian. I'm from Switzerland. Amazina ni Yvette Mara, nanye ndi umubyinnyi. Amazina yanjye ni Umwiza Deborah, nanye ndi umubyinnyi. Amazina yanjye ni Iradukunda Ismail Ismizo, nanye ndi umubyinnyi. Nitwa Innocent Shuti, wait, nanye ndi umubyinnyi. Nanjye nitwa Gisa Inusa cyangwa se ushyireho Classic Man, nanjye ndi umubyinnyi. Classic Man? Gisa Classic Man. Itsinda ryanyu cyangwa groupe yanyu cyangwa se buri muntu abyina ku giti cye simbizi nimba muri itsinda ryitwa ngo iki hanyuma buri muntu hano abyina ku giti cye ariko hari groupe dufite duhuriramo ari ibingibi ntabwo tungana gutya turi benshi cyane hanyuma itsinda ryitwa UBC United to Break Chains United to Break Chains ariko buri muntu akaba akora ku giti cye rimwe na rimwe hanyuma ni gute mwaje guhura mugahuza igitekerezo cyo gukora UBC tujya dufite umubano utandukanye twabanje guhura nk'inshuti ntabwo twahuye ngo tujye tuvuga ngo reka tujye dukora groupe twabanje tuba inshuti turamenyerana babiri ntabwo twahuriye icyarimwe twese hanyuma dusanga twese dufite iyo mpano yo kubyina tutavuga kubera iki kuko n'ubundi buri muntu yakora gukwe tuvuga ko iki buri muntu atajya akora ibyo akora noneho tujye tugera ahantu duhurira dukora ikintu kimwe nyine duhuze twese niko twagize icyo gitekerezo cyo guhura gutya nka groupe mwahujwe n'ubushuti hanyuma muza kuzana idea yo kubyina ya twabanje duhura nk'inshuti hanyuma kuko n'ubundi byari biturimo twarabikundaga buri muntu agiye afite hano talent zitandukanye n'imibyinire yacu igiye itandukanye tuvuga ko iki tutahuza noneho tujye dukora twese turi kumwe rimwe na rimwe ariko bidakuyeho ko na buri muntu ajya akora ku giti cye mukora izihe mbyino dukora imbyino zitandukanye nk'uko nabisobanuye buri muntu agiye afite style abyina agiye afite imibyinire ye dukora contemporaine dukora afro dukora traditionnel dukora imbyino nyinshi akrobasi byose hanyuma uyu muvandimwe se tubona we mwahuye gute mwamenyanye gute mwahuriye he uyu muvandimwe rero vif twahuye ntabwo hashize we n'igihe gitoya ntabwo hashize igihe kinini tumenyanye
duhuzwa n'undi mushuti wanje turamenyana nsanga nawe nibinakunda buryo mukunda ibintu iyo muhuje ikintu mukunda biroroshye kuvibinga mukamenyana cyane hanyuma tuvuga nuko nguko nyine yaje turamenyana tutangiye gukorana. So Viv, how long have you been in Rwanda? Now it's 2 weeks I'm arriving, but I spent 2 months and a half here in April. So it's my second time here. So which country are you from? From Switzerland, yeah. So you came here just because of the group on dancing, or you have some other projects? So for the second time I came for that, for making this show with them, with other artists also. But the first time I didn't know them at all, I was just here for traveling. So you came for tourism? For you what? You came for touring, like tourism. The first time, in April, yes, it was only for discover the country. Okay. And I met all these artists and I was like, oh my God, that's crazy. And I decided to come back in order to organize something with all of them. Okay. So what was your experience when you came for the first time? It was amazing because actually I had to stay only 2 weeks. I had only a little backpacks and I arrived and I was like, I love so much this country and I stay 3 months. Okay. So I changed all my plan and that's why I met all of them. It was like a coincidence. Okay. What do you love about this country? You know, it's like a Switzerland but in Africa. Okay. So it's really well organized, it's beautiful, the weather is perfect, the people are really nice. Everything is possible, accessible, it's easy, and the center of Kigali, there is really high energy, so we can meet people really easily. Okay. And of course dance. The artistic movement is really high here. Do you know some Kinyarwanda words? Yeah, I can say Miriwe, Mwaramutse, Murakoze, that's it. Just to take a motorbike. Okay. do you know how to speak to the motorbike guys? Yeah, I say Miriwe, Amakuru, Nimeza, and after I say I go there. So do you know some places in Rwanda? I mean, I always say I think it's in English, like Kimirura, Kimera, Amaoro. Yeah, but normally they understand. Okay. Do you go to visit the Goliras? No, it's too much expensive. Crazy. I mean, I don't want to put money in that, but I traveling around the country, visit Gisenyi, Ningwe, Akagera. It's a really beautiful country. We can visit in 2 weeks. It's really good. You can make everything. It's a little country. So how did you meet these guys? I think it was intuitive. Like I had to go in a weekend out of Kigali and I was like, I don't know why, but I will stay here. And just really 1 hour before go, I was like, no, I will stay here. And actually on the evening, Jenny came at home because it was a friend of my co-locator roommate. And I was like, hi. And it was like a connection. And he proposed me to participate of one of the show that they were cooking. Mm-hmm. And that's, yeah. So what do you normally do back in cities? I'm from acrobatic rock and roll world. So I spent 15 years in that world, in competition, really high level in the world. And I just, because of the COVID, everything was difficult to continue the career. And in March, we decided to stop because everything was difficult. And I think 1 week after I was here in Rwanda, just like to traveling. And I met all these guys and actually I was like, most of all, what I love is to dance more than acrobacy. So that's what you do when you're back at home? Yeah, I practice a little bit of contemporary. Okay. And when I can, I dance like I don't know the word in English, like workshop or something like that. Okay. But me, I really practice acrobatic. So did you visit any other country in Africa or this is the first country? I visit the north, like Tunisia, but it's so different and I was young. No, it's really my first time for me. Hanyuma, ndabonamo n'abakobwa mu gukora practice cyane cyane ku bakobwa. Kubera izi dance ndabona zirihuta, birasaba kubiterera hejuru, gusutama.
ku bakobwa nago bibagora. Oya. Umeze gute? Kubera ko turabikunda, turi flexible, dukora sport, dufite energie, biratworohera. Ya, kandi nyine practice makes perfect. Okay. Hanyuma iyo mugiye gukora nk'indirimbo. Igitekerezo kiza gute, kizanwa nande kugira ngo mukore amapayi y'izo ndirimbo bisaba iki? Reka tubaze wira. Ya, kugira ngo dukore kubera ko mukunda benshi bajya bigarukaho ni ibintu dukunda na mbere y'uko tumenyana ngira ngo buri wese yabikoraga ku giti cye. So kugira ngo rero dukore nk'indirimbo, ikintu bisaba ni uko umuntu wenda umwe ayumva akumvana indirimbo nziza akatwumvisha twese, ubundi akatubwira tukabyumvikana, twumva ko ari indirimbo dushaka gukora tukayishimamo, tukaturyohera, ikanagaragara neza, ubundi tukagenda duhuriza hamwe amapa, tugakora buri wese azana pa cyangwa se uyafite agahita atwereka, ubundi tukayikora indirimbo yose ikarangira, rimwe na rimwe tukazishutinga tukazigaragaza, ya ni nk'uko tubikora. Sibyo? Na! This is the first step. Yes. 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 1, 2, 3, and go. Yes. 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 So let's go step by step. Step by step. Yes. Step by step. 1, 2. 1, 2, 3, and go. Mujya mushyiraho ibikorwa byanyu? So far ntabwo dufite group IG cyangwa iki, ariko buri muntu afite social media zikoresha ziri personnel. Buri muntu rero iyo ntabwo turagira igitekerezo cyo kuvuga ngo reka dukore noneho group thing, tujye dupostinga ahantu hamwe iki n'iki, tujye dufite nyine buri muntu agakoresha personnel ye, hanyuma ya. Mwabitangiye ryari? Nkuko nabisobanuye mbere, tubimazemo igihe kitari gitoya, as a group ntabwo ari kinini. Ntabwo ari kinini, ni igihe gitoya, ni nk'imyaka ibiri. None se hari ubwo muteganya kuzakora nk'amakonseri yo kubyina gusa, cyangwa mukavuga ati reka tujye tubishyira kuri YouTube abantu babikurikirane cyangwa? Twarabitekereje, ni uko twari dufite na proje nyinshi cyane twashaka gukora muri uyu mwaka n'umwaka ushize, ni uko hajemo iki cyorezo kitari kitworoheye twese, hakajyamo ibintu byaguma mu rugo n'iki, noneho amaproje tugenda tuyahagarika nyine kubera ikibazo kitaturutseho, ariko turacyabifite, biracyari muri gahunda. Nk'uko yabasobanurire Vive, hari na proje ihari, arabisobanura neza buriya, ariko turacyabifite muri gahunda nyine, tubabikiye byinshi byiza. Hanyuma kugira ngo umuntu ajoyininge group yanyu bisaba iki? Kugira ngo umuntu ajoyininge ni ukubikunda tu. Ni ukubikunda, ntabwo dufite ngo urabanza ngo ube wujuje imyaka, usibye ko abantu batoya cyane ntabwo turabemerera, ariko ubikunda duhuje vibes, tukaba inshuti fast, nk'uko twabanje gura nk'inshuti, kugira ngo wigukorane n'umuntu ni uko muba hari connection mufitanye, ni uko muba mwiyumvanamo, ni uko muba nyine muhuje ibintu, mwumva ikintu kimwe. Kuko hari amagroup menshi nyine atangira nka gutya akazageza igihe agasenyuka, kubera iki hari ukuntu nyine muba mutaratangiye
utatangiye fresh ariko bisaba kwa nyine tukareba imico yawe ufite discipline of course ufite talent hanyuma ebana turakora kabisa none se nje kuba joininga ntazi kubyina ariko mbikunze izo conditions zindi nzujuje ariko ntazi kubyina tazi kubyina mwanyigisha nkabimenya cyangwa nimba ntazi kubyina ubwo na nta yindi gahunda tukuvuga oh yeah turayogana kamugenzi wanjye actually no mu busanzwe dusanga turi abatica ba dance okay yeah kanje ni busanzwe ndigisha amagiye nigisha ibyo bitandukanye byo mu Rwanda so yaba bana yaba bakuru bose turabigisha yaba rubwa mbere ugiye kwiga mba ngomba kumenya ngo ndakugisha mu buhe buryo yaba usanzwe bimenyereye namenye ko ndi kukwigisha yego so ko kwigisha yo nta kibazo so usanzwe wigisha kubyina yego imbyino zose cyangwa actually groupe mbamo none mbarizwa mu itsinda ryitwa Snipers Dance Crew okay niyo groupe yanjye ariko nkaba mfite n'indi nashinzwe nashinze yitwa GS nkaba mba no muri contemporary team ya Mizero so still zose ndagerageza okay yeah so ufite ishuri wigishaho cyangwa ubukene buraza kumwigisha actually na nka Mizero company twa dufite projet twigishaga mu bigo by'amashuri bigera mu 12 byo mu Rwanda bya secondary bya primary za gashora za kunyundo école berge n'ibindi byinshi so reka dufate urugero nka bavuze ko mujya mukora nka group ariko mugakora no ku giti cyane yego profita rero umuntu agushaka abigenza gute umuntu nshaka biba byoroshye social media yarabikemuye ni kwandikamo gusa iradukunda Ismael ahantu hose watumbona Instagram, Facebook and all. Hanyuma washaka kureba n'ibikorwa byanjye biba bigiye biriho no ku na YouTube channel. YouTube channel iko? YouTube channel ni niya Snipers. Snipers Dance Crew. Okay. Yeah. So nibwo buryo umuntu yakugera. Nibwo buryo umuntu yambona. Ugiye aho ngaho nago wambura na email. Okay. Yeah. So hari undi ufite ukora ukwigisha ku giti cyose? She's the teacher as well. Oh, okay. Yeah, you can teach Yeah, I make a studying in teaching in sport, movement, dance. So I teach, yeah. I make some collective lesson when I'm in Switzerland. That's one of my part also. Okay. So he said something about a concert you're planning or I don't know something you're planning to do. Here. Very soon, yeah? Yeah, exactly. In 2 weeks, a little bit more, we organize a show. That will be something unique because it's a mix between different artists, okay. Acrobatic, contemporary, okay. Afro, and there will be some people from Europe, from USA, from here. Okay. And it will also tell a story, actually my story. Okay. Everything will be in streaming. Okay. So it will be shoot here in Kigali, okay. And people can see it from the sofa. Yes. So it's a good deal. And I really want to promote it. It will be on the 2nd of September okay. at 8:30. Okay. And the poster will going out soon, like tomorrow, so people can buy their ticket from Momo. Really simple. Only 3K. Okay. So what's all about that show you're planning? So it's a show around 40 minutes. And it's the story of a woman who is in this world of performance, really anxious and out of herself. Mm-hmm. She didn't feel good and didn't understand. And she arrived in a colorful world. And this colorful world is represented by all these artists, Afro, acrobatic. And she is making a journey. And thanks to this journey, she can find herself and know who she is inside and show it to the world. That's the story. That's the story. Mm-hmm. So how are you planning it and how do you want it to happen? How do you want people to perform? I want to show their specific talent okay. because for me we have all a way of genie inside us. Okay. Some are dancers, some are journalists, some are, you know, okay. but you are really better than me in what you do. And he is really better than me in what he do. And I want to show the genius of the people in this show. So there is the beautiful musician, beautiful videographer, and beautiful
dancer too. So these guys that I'm seeing here, are they the only ones that will be performing, or there are some more guys? There is a team of acrobatic, there are four. Okay. A team of contemporary, there are two. There are two more dancers in Afro. And with all these artists, we will make different shows. So how will people buy the tickets, and how will they know that the exact time that the show will start, and how will they follow that show, since it's online? Exactly, they have to buy the ticket by Momo. There is a number of the on the poster. Okay. I don't have the number here, but I can get. Okay. This is only 3K, so they pay it and they book their place. And 1 hour before the show, they will receive a link. Okay. A link to see the show in streaming, actually. Okay. The show will begin at 8:30. So at 8:30, you have to be on your sofa and just click on the link. 8:30 in the morning or in the evening? In the evening, of course, the 2nd of September. Okay. Yeah, just after curfew, when you come back home, you have nothing to do. Okay. Just see that it will be unique. Okay. So, when you say, Mbagabitseho, ubusanzwe mukora practice gute muhura gute hanyuma se mujya mu performinga mu makwe cyangwa mu birori runaka bigenda gute ibyo mukora mubyaza umusaruro gute nkuko nakubwiye ntago tumaze imyaka myinshi cyane twebwe nka gutya duhuye ariko buri muntu yagenda gakora ku giti cye twe dufite andi ma group twe tugiye tubamo ariko nkatwe ubwacu natwe dukora mu makwe so nuko hajemo nyine kino kibazo cya covid biba bihagazemo ukuntu kugira ngo dukora mu makwe ariko ni gutyo twabigezaga umusaruro gutyo abantu baradutumiraga mu ma graduation party mu ma anniversaire mu bukwe nyine tukagenda dukoramo bakaduhamagara nyine tugahora tugakora dufite iminsi tujya dukoreraho repetition. So hari umuntu ushaka kudutumira cyangwa ushaka ko tumufasha mu mavideo iki yatugeraho tukavugana nta kibazo. Ikindi kibazo reka nibaze, harya wambwiye ngo witwa? Classic man. Classic man, ni izihe challenges muhura nazo muri ibi bintu mukora? So challenges ziba nyinshi actually. Sometimes abantu baravunika because hari igihe ukora nkamu ugasanga wenda uratsikiye wenda ukavunika ugasanga washoboraga kuba wenda ufite n'ikiraka ugasanga uravunitse urahombye cyangwa se ugasanga ushaka wenda nko gukora indirimbo ariko wajya kuyishyira nko ku ma YouTube channel wenda cyangwa se nko kuri za Instagram ugasanga ntabwo byemewe kubera wenda copyrights n'ibindi. Izindi ni challenges n'ubundi zo mu buzima busanzwe abantu bahura nazo kuko natwe turi abantu nubwo turi abadensa ariko turi abantu. Gusa most of all challenge yo kuvunika niyo ahanini kubera ko ibintu dukora ni ibintu ukora practice nyinshi kugira ngo ugire icyo ugaragariza abantu. Hari ukuntu umuntu abona uri kubyina akadensi akabona karoroshye, nyamara hari igihe ushobora gusanga umuntu yari amaze nk'ibyumweru na bibiri ari kwiga kakana, ugasanga sometimes biravunana. Noneho wagerageza ugakora fresh ukahita ukonyagurika. Rero iyo niyo challenge ahanini abantu bahura nayo abadensa cyane. Gusa izindi challenge duhura nazo ni ibintu bitajya ntabwo abantu bari babyumva ngo babyiyumvemo cyane. Usanga nk'umuntu wenda yateguye nk'ubukwe mu by'ukuri we yumva ashaka gutumira ababyinnyi ariko ugasanga wenda bitewe n'iwabo cyangwa akamubwira ati yatumira wenda nka groupe ya gakondo babyina ibya gakondo, we yumva agashaka ko mu bukwe bwiwe wenda haba harimo dancers ariko abandi bo batabyumva ntabwo bari babyumva cyane nyine ngo bijye mu bantu nk'uko bashyigikira gakondo ngo na dancing bayishyigikire cyane. Gusa birimo biragenda biza uko bigenda bikurikirana uko ibihe bigenda bisimburana, usanga dancing iri kugenda izamuka cyane especially no mu Rwanda. Urumva nk'iyo umuntu ateguye nka show nk'iyi ngiyi akavuga ati the best
dancing na acrobatic ibintu byo ngibyo arizo mano twerekana cyane urumva ko ni ibintu biba bigenda bikura mbere ntago wundi byakundaga mbere ntago abantu babyumvaga kimwe so nyeka ko ubu ngubu challenge ziri kugenda zigabanuka ariko nanone ziracyahari ntago wavuga ko zarangiye nk'abakobwa mwebwe challenge muhura nazo ni gize challenge aside ibyo yavuze indi challenge duha nayo ni abantu bakujudging like nimba uri umubyinnyi naguri nta kindi kintu kidasanzwe warananiranye ntabwo wakabaye ubikora uri kirara abantu bakujudginga bitandukanye kuko twebwe abantu berekana art mu bintu bitandukanye njye ndabyina mu buryo bwanjye and aside yo kubyina hano harimo n'abantu baririmba n'abaririmbyi harimo impano nyinshi zitandukanye aba poet yeah so hari igihe usanga muzika ije kintu kimbamo kurusha ibindi bintu so iyo umuntu akujajinga wumva uri less interested mu kintu ukaba discouraged nizo challenge cyane umuntu akakubaza ngo si ubwo ngo uko iwanyu bameze gutya ngo wowe ngo ubihuza gute no kubyina so ibi rero niyo challenge ikomeye cyane abakobwa bahura nayo like you shouldn't be doing this kuko uri umukobwa bakabikora ibindi bintu my bro hana to need the challenge to get the challenge madu yeah hari indi challenge dia dura nayo like nuko nabivuze nago nago kubyina ari ibintu abantu barumva cyane hano wenda mu Rwanda gwer batangiye kugenda babyumva ariko usanga muri rugero nk'umuntu yateguye nka show nka gutya mu busanzwe ugasanga nago ababyinnyi babahaye agaciro cyane nk'abandi bantu ikindi noneho hari n'ukuntu tuba dufite inshuti like akaba zingo murabyina noneho like nimba dukora bino bintu natwe dukeneye gutera imbere uretse no mu buryo bwo kuba byamenyekana gusa tuba dukeneye ko natwe wenda rimwe na rimwe bitwinjiriza naho ugasanga umuntu ko ari inshuti yawe akavuga ngo hari akavideo ndi gutegura cyangwa hari agaproje ndi gutegura kandi nabonye mubyira aje mukamfasha kuri make ntabwo watera imbere gutyo nyine gukora ibintu mu gufasha buri gihe so inshuti zacu n'abandi bantu bose bashaka gufatanya natwe bamenye ko ibintu nabyo bifite agaciro nyine turi aba artiste nk'abandi so tujye duhabwa agaciro no mu buryo wenda bwo kuba twakishyurwa cyangwa twakorera ibintu bigenderwa nabyo bihabwa agaciro nyine turi ntihazemo igishuti cyinshi nyine kugira ngo natwe tuzatere imbere bunganiye aho ngaho na profesi kuri iyo challenge yavugaga nagira nk'inama ababyinnyi bagenzi banjye babe professional nimba ugiye gukora n'akandi kazi ugiye kugakora wishyurwa mbere cyangwa se ukabanza ukamenya mbere ngo ndishyurwa ngahe ese natayanyishyura biragenda gute arakurikiranwa nande se so babe professional nimba ari contract ubanza usinye contract umenye ngo ndishyurwa ya araza mu kihe gihe ese n'imbere ese n'inyuma ese ndahabwa avance mbere kandi ababyinnyi bagenzi banjye mabwire nanareba muri kamera twihagarareho twihagarareho ntibadusuzugure nk'uko yari arimo aravuga tuba turi ababyinnyi benshi ushobora kuza ukambaza ok nangahe kugira nkubyinire nakubwira igiciro runaka undi mugenzi wanjye niwe dushobora kuba turi kuri level imwe wamwegera we agahita ajya munsi ya cya giciro cyanjye we nk'inshuro eshanu so urumva ntabwo twazamuka kandi tuba twavunitse dukora practice buri munsi duhana na challenge nyinshi urabona n'ibirakari biba byaragabanutse kubera pandemic so dushyiremo imbaraga tube professional kandi dukurikirane ibintu byacu neza tuzatera imbere none se indi challenge wenda wowe nkawe nka mwarimu noneho duhura nayo nko mu kwigisha navuga ko ntabwo muri na challenge mu kwigisha kubera ko ni ibintu niyumvamo bajya bavuga ko kwigisha ari n'impano nkeka ko nyifite so biranyorohera kwigisha abantu nkamenya ngo ndi kwigisha abantu runaka level yabo ni iyihe haba hari abatangira intermediate abari advanced so njye mu kwigisha ntabwo ngira imbogamizi ask you, well, what challenges do you meet in this thing you do? In the show? No, in general. Normally in my big challenge? I think is to recognize your value and to be able to show to the world that you are able to do things, you know? Like confidence about your value, about what you are able to do and confidence to show it. So that's the challenge you meet? Yeah, I think that's the big challenge in general. Like you understand that you maybe like dance or like making show or this is something that you like, but to make it, it's a big challenge. Does your family support you in what you're doing?
Yeah, sure, but they are in Switzerland right now, so I don't have a lot of contact with them. When you're back at home. Yeah, they support me, so we're good. Yeah. So, nukuvuga muri rusange ikibazo cy'ababyeyi mujya muhura nacyo umwana umubyeyi avuga ati umwana wanjye agiye mu bintu byo kubyina ubabaye ikirara birarangiye. Yeah, yeah. Ntabwo cyabura ahubwo nicyo kinini cyane ahubwo twanabibwira n'ababyeyi bakajya basapotinga abana babo actually nimba umwana afite impano hari ukuntu yikuza noneho ikakwinjiriza ikaguhemba usanga rero umuntu akenshi yagiye muri dance bo ntago baba babyumva neza umubyeyi urabize ukura ugomba kuba umudokteri ugomba kuzatwara indege nibyo ngibyo rero yivuze dancing bavuga ati uyagiye mu burara agiye mu biki mu biyobyabwenge kandi mu byukuri yego si tuvuze ko hari abakora ibyo ngibyo bakora na dancing ariko ntabwo abo umwe ngo tukishe bose wa mugani muri dancing ntabwo bibaho so umuntu ashobora akenshi hari n'igihe usanga nk'amadini dukuriramo watangira kubyina ati harahiye uyu we agiye ahandi yagiye twamubuze kandi mu by'ukuri ushobora gusenga ujya ukanabyina kandi ibintu bikavamo kuko bamwe muri twe twabikuye mu madrama teams niho mwatangira benshi like njyewe from P5 nabaga muri drama ku ishuri nk'uko abivuze nyine ababyeyi kuba babifata bitandukanye biterwa no kwereka byaguhinduye rero ababyeyi bakwiye kumenya ko uwo muntu abigiyemo agahinduka n'ubundi yari uzahinduka kuko ntabwo umuntu ahinduka ko akoze ikintu ahubwo icyo kintu nicyo kikwereka uwo muntu uwo ari we ni wo mwanya kuhayo kwiyereka kuko niko kwiyeretsa ariko hari abandi bantu bajya muri ibyo baguma nka bangewe kuko ni ibintu nkunda ndabyubaha inama nagira ababyinnyi kuri cyo rubuze utaragisimbukaho ababyeyi nk'uko yari abivuze nyine baba bafite ikindi kintu batwifuzaho ko twagahindutsemo baba bafite ahandi hantu batekereza ko twainjiza twakanyuzemo so hari igihe ujya muri danse ntabifate neza akavuga se danse se izakumarira iki danse se ninde yagize aho igeza ariko iyo utangiye kumuprovinga wrong arakwakira twese niko tuba twaragiye dutangira baga ariko kugenda ukora ikintu atangiye kukubona muri show zikomeye atangiye kukubona mu birori bikomeye mu gihugu bagutumiye atangiye kubona ku mateleviziyo akomeye mu gihugu atangiye kubona badutumiye hanze so nawe abona ko hari ikintu utangiye kwigezaho hanyuma ikindi kibazo ushaka kubabaza nta hantu murakora ibiraka ngo babambure ntabwo byabo turasaba abantu muturimo amafaranga muyaduhe bishyurire mw'abantu mwe kuko urabona ni iki barabambuye barabamaze nyine bigendera muri ibyo binongura umuntu wanjye hari n'abatari abantu bacu batwambuye benshi abantu bize kwambura mu bwenge mukadiringa umunsi wo gukora ikintu mukagenda mukagikora noneho mwasoza urabona ngo nagize ikibazo amafaranga yabaye make ariko mbe mbahaye akagatike tuzaba tuvugana ibiki kandi nyine mwagiye muzi ko mugiye gukora amafaranga bakabakinga mu maso ako gatike kugira ngo mugire ngo wenda nyuma hari akandi kamesaje muri bubone bikarangira hagashya kandi ubutaha yashaka gukora ikindi akaguhamagara ariko mu by'ukuri ntawe ukitwambura none se ubungubu ingamba mwafashe kugira ngo batazongera kubambura mbere twishyurwa mbere wishyurwa mbere hanyuma hari nk'abahanzi mwari mwakorana nabo cyangwa hari nka konseri mwari mwabyinamo ikomeye haba umuntu ku giti cye cyangwa muri yindi gurupe urugero abahanzi nk'uko nakubwiye twatangiye dutandukanye hano harimo abantu bagiye bakora abahanzi batandukanye kera bagiye babyina amakonseri akomeye hano mu rwanda ariko as a group abenshi tumaze gukorera ni abo muri gospel so group yanyu ishingiye kuri gospel songs uwo ari we wese ubu nka reka turebe umuhanzi ninde nka niyo bosco cyangwa nka medi cyangwa nka buravan whoever amazina ni menshi
ashobora kuza akakubwira ngo muze mu nkore dukorane mu ndirimbo yanjye cyangwa ni ba Israel mbonye ni ba ninde w'ndirimba gospel ni Serge Yamuremye naho ngaho bimeze gute as long as ntago turaba mansusa as long as utagiye kuza ngo twambike ubusa cyane cyane nk'abashiki bacu hano indirimbo yawe tukayumva twumva ni indirimbo nziza ifite ubutumwa bwiza ntago ari ngombwa ngo iba ari ihimbaza Imana gusa as long as ifite ubutumwa bwiza buri bufasha abanyarwanda indirimbo nziza rwose rubwira abantu ku rukundo abo ba Bravan rwose twabakorera na ba Bruce Melody n'abandi Yeah, like mwunganiye nkuko turi big team ushobora kuza kuba nshaka abakora gospel hano harimo abakora gospel gusa nabo barimo akunda kubyanya ko ari based kuri gospel ntabwo bagwamuheza harimo n'abakora ibisanzwe kandi tose turafashanya abari bukore gospel gusa baraza abaye adashaka gukora gospel abona gukora byose abaye adashaka gukora gospel nta kintu agwamuve bako niko we yabihisemo kubibyina gutya actually ngiyango ukurikije n'izina United to Break Chains ntago nagari I know my chains is in the chains. Like, I'm going to go to the gospel, military gospel, which I am a chains in the name of the Yeah, we are united to break those chains. Yeah, I'm a judgment. When I saw any names, Nibia Jesus had Harusha Gukunda gospel, because I have got the gens as a more gospel, sir. I'll have you call up Yeah. I'm not going to be able to do it. Nyine turabaganiriza iyo abyumvise arabyumva iyo atabyumvise nyine tujya tugira n'akantu ko gusurana ugasanga nyine dusuye na mugenzi wacu umubyeyi nyine akatubona akamenya naho umwana w'abagiye yego se muri real life nyine ntako kantabo kajya kanyura no kuko nyine urugero urebe nka Yvette uvuga ati n'ubundi byose ni yale harahimba reka ngira icyo nimarira no like honestly nk'imya nk'igihe maranye nabo We are brothers and sisters. I'm being honest. Is bintu uri kuvuga ngo byagira kuko bamwe muri twe harabita abandi abana babo harabi harimo ba mama nkanjye mfitemo abahungu n'abakobwa n'umukobwa wanjye biba byoroshye nibyo tuba brothers and sisters ushaka ibindi ushobora kujya hanze tukagushimira tukagira umukazana tukagushimira ariko ikindi nk'uko yabivuze tugiye tuziranye turi inshuti mbere y'uko tuba ababyinnyi turasurana mu by'abakunzi ngiye ndi kumwe na ba Deboha ni ba Deboha kuko azi ibyo bakora abona impact bigira abona ibivamo bintu nk'ibyo aba ari ikintu kiba impungegera ziyara kuvuga ati nturengaho hanyuma hari ibintu yasobanuye ariko yabisobanuye mu cyongereza harimo abantu bamwe babyumva harimo n'abatabyumva nashakaga umwe muri mwebwe ubisobanukiwe neza asobanurire n'abatumva ururimi rw'icyongereza kugira ngo iyo show bazayitabire so sinzi so nk'uko yabisobanuye ni show ari gutegura ni show ye ariko tuzamufashamo ntabwo ari twebwe gusa tuzaba turimo hazaba harimo ababyinnyi bagiye batandukanye hazaba harimo bazaba bari gukora imbyino zitandukanye nk'uko twabivuze ziriya zose navuze amadansi atandukanye ni byiza pe ni ibintu byiza cyane ntabwo ari abangaba gusa tuzaba turi kumwe tuzaba turi benshi cyane ni timu nini kandi ni show itazamara n'iminota 45 ntabwo izayirenza ariko ni show nziza hanyuma kuyireba izaba saa mbiri n'igice z'ijoro umuntu atashye akicara mu rugo
hanyuma wishyuye kugira ngo uyirebe uzaba wabanje kwishyura amafaranga 300,000 by'amanyarwanda. Bitatu gusa pe ibaze. Rimwe kabiri gatatu. By'amanyarwanda hanyuma tuzashyiraho uburyo bwo kwishyura. Tuzakora amapubulisite menshi abantu babibone. Hanyuma abantu bose bazaba bishyuye tuzabohereza link mbere y'isaha, hanyuma baze kubikurikirana fresh. Bizaba tariki 2 z'ukwa cyenda. Kwishyura rimwe kabiri gatatu za mu gitondo rero z'umugoroba nyine kwa kunda abantu batashye kafyu kagezemo kicara ugahita ufata nk'agakoko ugashyira ku ruhande ukavuga ati reka nirebere sha abantu bazi ibyo bakora. Wenda abantu bagira impungenge ngo ese iyo link tutayibonye twishyuye, ese umuntu aramutse yishyuye ntabirebe, hazaba hari follow ups ku bantu bazishyura, nimbaho ziba zihari ni ukuguhereza message, biragenda gutya na gutya, nkwibutsa ko ari 2:30 link nayiguhaye, something like that, kugira ngo babe bari safe with their money. I mean with that tickets. Oh ya no kuri ku Imana. Ugize n'ikibazo nyine urabaza. Hari nimero tuzashyira. Hari nimero. Byanze biramutse byanze nateza ingaruka. Oya ntabwo bizanga n'ukuri. Ntangaro rwose. Hanyuma reka mbahe chance buri muntu avuge social media ye akoresha kugira ngo ibikorwa byanyu, urumva ntabwo murashinga group ngo umuntu agire ahantu runaka adresse imwe abareberaho. So faster. Nandi. N'akanimero jato bagashyiraho nabo. Uzaze. Akanimero ko abari ku rundi rwego. Njyewe nitwa Gisa Classic Man. Ahantu hose like kuri Facebook, kuri Instagram, kuri Snapchat wongeraho rimwe nyuma. Hose nyine no agirwa na Telegram. Telegram bakoresha nimero arahinga. Njyewe ni Wade Nshuti kuri Instagram like one ade Wade Nshuti. Ushobora no kwandikamo Innocent Nshuti tubibona, no kuri Facebook ni Innocent Nshuti, no kuri YouTube ni Innocent Nshuti. No kuri YouTube Gisa Classic Man. Niyo nkuru nabivuze ni Iradukunda Ismail Ismizo ahantu hose, cyangwa ukajya kuri link za snipers bahita umbona n'ubundi. Njye nkoresha Instagram gusa ni La Reine 3. Yvette Dashmara majambo magufi mu magambo mato. Yvette Mara as in MARAH. I want to know your social media. So in Instagram you can find me Vivian Prop, so VI-I-V. And I'm also on YouTube and it's called Dance and Spirituality. Yep. And on Facebook Vivian Prop. Lutz Jenny. Hosts. Instagram, Facebook, YouTube, Lutz Jenny. Mudusubscribinge, munadufollowinge, munaturayikinge, munadukomentinge. Ukivuga ati wa musore buseka neza, ntacyo yabitwaje. Tugana ku musozo rero, ni ihe nama mwaha urubyiruko rugenzi rwacu. Kubera ko urumva muri ino minsi dufite terimo ivuga ngo nta myaka 100 izagera. Hagikwe, sinzi ngo byose ni yale. Benshi bigatuma bataguma ku murongo bariho. Nimba ufite amafaranga ukayarya uko yabonye, kuvuga ati ni yale. Ntakudoga. So abantu bafite imyumvire nk'iyo ugasanga bamwe ntibashaka gukora, abandi ntibashaka kwiga, abandi bari mu biyobyabwenge, mwe n'abantu nk'abo ngabo mwabagira ihe nama? Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi cyane, wenda na bagenzi banjye baza kongeraho, ariko wa muntu we nimba uri gukoresha ibiyobyabwenge rekeraho kuko urapfuye. Hanyuma urubyiruko ruri hano hanze ni ukuri dukunde gukora first of all, kubera ko
nitudakora tukigira mu bindi ni ryo herezo ibingi ngo na myaka 100 tugendera mu kigare kumva mugenzi wawe ngo na myaka 100 ariko kubwira ngo na myaka 100 ariko mu byukuri ntago uzi pocket ye ngo harimo iki ya so buri muntu yimenye kubera ko at the end of the day ni wowe gusa iyo ugize ikibazo nagwa undi mwe muri kumwe ngo nta myaka 100 uramwegera ukamubwira singize ikibazo bimeze gutya na gutya akabayana gutera umugongo so icyo inama nagira urubyiruko first of all manze bimenye ko ari ubuzima bwanyu nugendera mu kigare nyine niyo end yawe so first of all twirinde ibiyobyabwenge dukunde gukora icyuzi ugikore neza hanyuma ebantu nicyo gikugikora ariko niko kizakora Njye cyabagira n'inama cyane cyane abakobwa bagenzi bange dukunze kuba impacted na social media kuko njye ubuzima bwanjye bwo kuri social media butandukanye na real life kuko social media nshyiraho ibyo nshaka kureba ntabwo uzi ngo mbayeho gute social media irabeshya so life wowe baho real life yawe ukora ibyo ukunda as long as biguteza imbere both mentally financially na physically it's wow. Indi abakobwa twirinde peer pressure ibyo ngiye nkoze ntago ari byungu yakora ko si gihe cyacya sinicanje kuko the most and biggest thing I've had in this life ni njewe if I waste myself I'm done nibyo nabo yagira icyo arenza nayo icyo nakongeraho kuri ibyo ngibyo byo kuba umuntu yakimenya ku giti cye urabona twabivuze twese ko nk'ababyinnyi hari imbogamizi nyinshi tugiye zitandukanye duhura nazo abaduca intege ibiki ariko uretse no kuba turabyinnyi turi n'abantu bose bagiye batandukanye batari twe bafite ibindi byabo as long as ibyo byose biza bikagusanga ukunze icyo ukora kigumeho komeza ugikora utitaye ku magambo utitaye ku biguca intege kuko n'ubundi uzi icyo uzakura mwibuke no kumva haleluya As we are concluding, what do you want to tell the people who will follow the show in general? I don't get your question. I mean, we are concluding the. Okay, in general. So I think this show is most of all an action from the heart, okay. And for me that's the most important. You have to make all your action from your heart. And everything you have in your head have to be in action also. Yes. As we would say, no gusenga. Mujye musenga mwabantu. Komeze twirinde na kuro. Uretse kwigira amaniga bafashe umuntu ngagasenga abantu. Nta bikiki koko kwe. Okay. Ariko nanone na COVID iriho, iriho tuyirinde burya dore nta kuduhuka. Kabere yagiye kuri televiziyo akavuga tujye tumwumva kandi dukurikize ibyo atubwira kuko rwose icyanyuma mbwira abantu bavuga ngo nta myaka 100 yego nta myaka 100 ariko wenda 30 cyangwa 40 irahari none ko ubivuga ufite 10 n'ingahe iyo 10 n'ingahe indi sigaye bizagenda uzapfa ijana yo ntayo pe ariko imbere hari iyindi mike ya wenda nayo kandi tugomba kubaho neza ariko tufite n'urugero rw'abantu babaye imyaka 100 so wowe usuri imana ugenda ngo imyaka 100 exactly so bakunzi ba Morex Media murakoze cyane aba bana mubashigikire show muzayirebe nibiba ngombwa natwe tuzaba duhari kugira ngo tubibafatire live nibikunda niba twemerera murakoze cyane kuri Morex Media ibyiza nakagaruka ciao ciao hi yayo harahije tuvuga we are going to stay koridoro Chorus. Let's go. One, two, three, and go. Tap, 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 tap.
ta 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 ta